Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Ubudahwema kutwereka ko ubana twumunsi ku munsi aruriyeho se waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Nanone reka tubone ndee kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa rero, nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru y'incamugongo ikomeje kugarukaho cyane abakumbuga nkoranyambaga ndetse n'umunyamakuru bigiye bitandukanye. Ni inkuba ikoze amahano nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho, aho yishe abantu bagera muri 14 bari barimo barasenga, abandi 34 baza gukomereka nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho cyane. Natwe turaje kugira ngo tukuvire muzini muzingo ibya amakuru akomeje kugenda agarukwaho cyane ndetse anababaza imitima ya benshi, dore ko ubwo inkuba yakubitaga aba bantu nk'uko amakuru yakomeje kugenda bigaruko bakaba bari barimo ugusenga. Imvura rero nibwo ngo yaje gukubakuba abirangira rero inkuba ikubise 14 muri abagabo bari barimo gusenga, rero bahita bahasiga ubuzima, abandi 34 barakomereka ndetse bakaba bahise bajyanwa kwa muganga, ubwo bakaba bakomeje kugenda bitabwaho mu bitaro. Yikaba ari inkuru iri kubabaza abantu benshi haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'abanyamakuru bigiye bitandukanye. Abantu benshi imitima ikaba yuzuye intimba bitewe n'urupfu rw'abantu rwaje kuba rutunguranye ubwo bari barimo gusenga. Ushobora kwibaza uti se aba bantu bari barimo gusengera hehe se nyuma yuko iyi nkuba ibakubise? Abagira muri 14 bagahita bahasiga ubuziba. Ubuyobozi bwo bwaba butangaza iki se nyuma yuko ibi bibahabaje kubahakorwa? Ubuhe butabazi byose turaje kugira ngo tubikuvire muzini muzingo kugira ngo uze gusobanukirwa iby'aya makuru yakomeje kugenda ababaza abenshi cyane. Reka tugusaba rero kudutega amatwi n'ugire ku musozo y'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'amakuru ariko mbere yuko tuyagaruka ku buryo burambuye. Reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, niwe bagiye gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ugiye uzibona uri mu ba mbere. Inkuru zacu ugize kurikirana 5 kuri 5 kurashe cyangwa se paritaje amakuru yasanga zishuti n'abavandimwe, niwe bagiye gukora like ugiye hasi muri comment usige igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane. Nkwaika sudatinze rero reka twanzike n'iyi nkuru yakomeje kugenda ibabaza abantu benshi ndetse ikomeje kugenda inagarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga nandikwa no binyamakuru bigiye bitandukanye. N'urupfu rw'abantu bagera muri 14 rwaje kuba rutunguranye ubwo abantu bagera muri 48 bari barimo gusengera ahantu hamwe. Inkuba rero nibwo yaje gukubita ubwo imvura yakubye irimo iragwa. Iyi mvura rero ikaba yaje kuba yakubitamo inkuba nk'uko amakuru yakomeje kugenda bigaruka, ndetse iyi nkuba yaje gukubita ikaba yaje guhita itoranya abantu 14 muri aba 48 bari barimo gusenga, ndetse aba 14 bakaba bahise bahasiga ubuzima, abandi 34 baza gukomereka mu buryo bukomeye cyane nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa. Akaba akomeje rero kugenda hatangwa amakuru bivugwa ko n'abandi bakubaje kuba bakomereka bagera muri 34 bishobora kuba hari n'abandi rero bari buze kuba bakwitaba Imana mu gihe abakomeje rero kugenda bitabwaho kwa muganga nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho. Ushobora kwibaza ute se byaba byaje kumenyekana gute kwa abantu baje gukubitwa n'inkuba, dore ko abari muhangaho bari bari gusengera bose baje kuba bakubitwa n'inkuba. Nkuko rero amakuru yaje kuba yamenyekana ngo hari abantu baje kunyura hafa ngaho abantu bari barimo gusengera, bumva harimo abantu barimo gutaka baboroga cyane batabaza, ndetse abandi barimo kuniha cyane bitewe n'uburibwe bari bafite. Nibwo rero aba bantu baje kunyura hafa ngaho ngo aho inkuba yaje kuba yabakubitira bahise bihutira kujya kureba abantu barimo barataka cyane. Bahageze basanga inkuba yabakubise, bamwe bashiririye bagera muri 14 bahise bahasiga ubuzima. Bivugwa ko harimo bamwe muri bo baje kuba bashirira bahindutse umukara. Rero nibwo rero abangaba baje kuba bahita batabaza abandi bantu, bahita baza barahagira bakora ubutabazi bw'ibanze
abaje kuba bakwicwa n'iyi nkuba bashyirwa ku ruhande, ndetse abandi bari bakomeretse bahakorwa ubutabazi bw'ibanze. Rero hifashishwa imodoka zigiye zitandukanye zijyana aba bantu kwa muganga, aho kugeza ubu ngubu amakuru akomeje kugenda agaruka nuko bamwe mu bajyanwe kwa muganga ngo hari n'abandi baje kuba bakwitaba Imana ubwo bagezwaga kwa muganga, gusa umubare wabo ukaba utaramenyekana. Uwamenyekanye neza n'umubare w'abantu 14 abaje gupfa ubw'iyi nkuba yakubitaga, urumvikana ubw'iyi nkuba yakubitagaho bahise bapfa ako kanya. Iyi ni inkuru iri kubabaza abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye, natwe twatuje kugira ngo tugwe update z'iyi nkuru. Ntande rero ibi byaje kuba byabera, bikaba byaje kuba byabera mu gihugu cya Uganda, ni hano hepfo mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, aho rero iyi nkuba yaje gukubitaba abantu abagera muri 14 bagahita bahasiga ubuzima ubwo bari barimo gusenga. Nkuko rero byaje kwandikwa mu binyamakuru, polisi ya Uganda yatangaje ko inkuba yakubise impunzi zigera muri 14 mu nkambi ya Parabeki iri mu majyaruguru y'iki gihugu, aho zari zagiye gusenga mu materaniro yo ku mugoroba wo kuwa gatandatu tariki ya 2 Ugushyingo umwaka w'2024. Ibitangazamakuru byo muri Uganda byatangaje ko abahitanwe n'inkuba bari bagiye gusenga mu gihe abandi 34 bakomerekejwe nayo. Bamwe mu bakambitsaho ngaho bavuze ko abahitanwe n'inkuba ari abana, mu gihe umuvugizi wa polisi ya Uganda Kituma Rusoke yabwiye BBC dukesha inkuru ko umwe muri abo yari afite imyaka 21 y'amavuko, ariko ntiyigeze atangaza imyaka y'abandi basigaye baje kuba bakwicwa n'iyi nkuba. Inkambi ya Parabeki iri mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'iki gihugu cya Uganda, akaba ari agace gakunze kwibasirwa n'imvura iganjemo inkuba nyinshi. Mu myaka 4 ishize inkuba yahitanye abana 10 bakinaga umupira w'amaguru mu mujyi wa Arua wo muri iyi intara, nk'uko byakomeje kugenda abigarukwa. Inkambi ya Parabeki irimo impunzi zirenga 80,000 nk'uko byatangajwe n'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi, abenshi muri bo bakaba abaturuka mu bihugu by'abaturanyi bya Uganda birimo na Sudani y'Epfo. Nguko ngayo rero amakuru yari yakomeje kugenda agarukaho cyane y'aba bantu baje gukubitwa n'inkuba bagera muri 48, ubwo 34 muri bo baje gukomereka bikomeye, abandi 14 bakaba bahise bahasiga ubuzima. Niba ari ubwa mbere ubanye naturukanda kuri Sabone cyangwa Sabosi Club, ntiwe bagiye gukanda kunzogera kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru notification ujye uzibonere mu bambere inkuru zacu, ujye uzikurikirana 5 kuri 5 kurashaka cyangwa se paritaje y'amakuru yasangize cyose n'abavandimwe. Ikintu wibagirwe ku like, ujye hasi no muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane, byiza ubishime ndetse n'ibyo nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye twigizaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru naka agaruka.